ya mani ya mani ya mani redizi andi jentilmeni ndabasuhuje nanone nkanabashimira mwe mwese mwakoze sabusipurayibi cyangwa se sabuniye mu gifaransa andi makuru atugezeho reka nyabagezeho ntabwo nzajya nkoresha igihe kirekire nzajya nkoresha iminota itatu enye ariko apudiyete zigenda zicishikanwa hirya no hino kugira ngo zibagereho ndagusabye kora sabusikribu ukanda layike komenti ndetse n'ibinakunda ukoresheya mu nshuti zawe kugira ngo nazo zibashe kureba ibiganiro byacu kandi umenye ko ari inkunga ikomeye kuba udutera inkunga ukatureba bikowuze wiya vero impotansi foru azi inkuru itugezeho aka kanya inkuru igishushe ni uko isiraheri mbonye nk'uko mubibona afashwe n'ikigo cy'ubugenzacaha aho afatiwe ku mupaka wa uganda n'u rwanda aho yaranyuze ku mupaka nta byangombwa bamufata akisobanura agashaka kwerekana ko ari icyamamare ariko nk'uko mubizi mu mutekano w'akazi ntabwo witwaza ko uri icyamamare aho bamufashe bamubaza impamvu yari agiye muri uganda ababwira ko hari aho hari ikirori yari yatumiwemo ariko babashije kumushyira muri gereza ndagira ngo mwese mu mukunda mu musengeri abashe gufungurwa ntagire ikibi bamukoraho abakunzi ba iserahini mbonye nk'uko mu muzi uhanga indirimbo z'imana zikunzwe ndagira ngo mukore sabusikurayibe mukoresheya ndetse munamusengere abashe gufungurwa ntanukimwe cyamubayeho cyawucaw amahoro y'imana akomeze kubana namwe